mutsinzi mwayakire mutabariyo kizere komeze neza ubwo rero nako ku rundi ruhande APRFC ibyo nabyo yabirebaga mu gikuri mukanya gato nayo ifite umukino mukanya saa 9 zuzuye igomba kurikunda kuko kano kanya iri mu makipe abiri ya nyuma yajyanye na Kiyovu Sport ariko igifite ibirarane ibyo birarane rero nabyo nabyo izaba ibikina ariko birahera no munsi nayo igomba kubona amanota 3 sino ino kipe irayisiga championnat ubone nabwo yongeye kurangira kariko byagiye mwaka ushize ikipe ya Rayon Sports isubije ko turaza kuba tubiganiraho rero na championnat yakomeje mu by'ukuri byahere kwa gatanu Gasogi igarikwa ubwo ibyo byose turaza kubikomeza turaza kujya muri Afrika hanyuma tuze no gukomeza ku mugana w'Uburayi ikipe ya Arsenal na Man City zose zatsinzwe mu by'ukuri birakomeye ku mugana w'Uburayi naho hanyuma tuze kujya mu matransfer umutoza mushya wa Manchester United yarabashije arutanga abakinnyi yifuza Chelsea nayo kuri Karim Adeyemi hanyuma tuze no gusoreza mu NBA hanyuma tuhaye ikaze mwese twizere ko umeze neza. Meze neza kabisa. Icyumweru cyagenze neza kabisa. Urumva ijwi ni fresh irimo ewa narera turi ka viba ya sana. Turi mu bihe by'imvura. Nashizemo agapira biti yana. Urumva nigeze umuntu w'umusore noneho ndaza kuza kubisobanukirwa ntabwo rero wenyine andi kano kajeze nshobora kukajyana kwa muganga ariko nzabaryamanye kuko inombe iri hano ariko wowe mukanya uri kuvuga ko utanameze neza urumaze gusurwaye yewe ndarwaye ariko nyine ntabwo ndwara ntihabiye nde warwaye igisore ku buryo umwuka wa nyuma uba ugomba kuwukoresha protogene rwose yanyicayeho mu gitondo ati
Aturamenye. Ntago bivuze ko nabandi bose ari bazima ubugomba kuvuga ati mana ndashima kuba wantamukije ndi muzima ariko ndi wirengagize ko ukonyera makanda tari ko mana usabire na babandi babyutse badafite ubuzima bwiza nabo ube ku ruhande rwabo ugasabira abandi babyutse ntacyo kurya bafite cyangwa se nta kizere cyeje cyo kubibona n'iki cyane gati Mana irifungura mpaye ndabizara abatari bonye. Mana urebo kubagenza nabo babashe kuribona. Ibyo abari ibintu byiza cyane. Buri umuntu ntagagombye kwihugiraho ngo yumve ko nimba abona ibintu bye biri kugenda neza, yumve ko nibindi byose byarangiye. Ugomba kureba ku rwandu kavuga ati, "Ha?" Eh cyane, akavuga ati ubwo nariye. Ubwo nariye nanyweye nahaze nabandi nuko. No, ntaga ariko biri. Yumvaga ko umukeri utakagombye kubura kuko yirirwa abona mu rugo zipanze cyane gahunda yari yingiye muri make ya iyi muri kumva hano yingiye urumva cyane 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 kabisa aho ni kuri stade urumva niko reka tubasubize muri mudu yejo umubwira urya niko nuryo tari mwarambiye urajyoha cyane ajya insinzi kuki mutari mwarambiye ko iryo bageza insinzi rajyoha mu Rwanda tumenya ko umupira uryo iyo Rayon Sports iri mu bihe byiza ejo nagiye kubona nko ku masaha y'isaa 9 n'igice ngiye kubona muna kuri Twitter Rayon Sports bati sold out amatiki yashize ariko bira ibintu twe twabiteguje abana amatiki yashize fiba ajajajaj sitade yari yuzuye twa ibinyobwa byaraye bihababariye koko n'abandi umwe narababyiye Rayon Sports iri mu bihe byiza sha champion ibiryoshe umujyi bumeze neza haba amajyaruguru burasirazu burengera zuba Rayon Sports imeze neza ajajajajajaj Skoro ya huye nuruva gusenya. Ego? Amaze. Leo Sports yatsinze Ewan. Ariko uziko cyane. Rayon Sports ni imwe mu makipe atsinda kabisa ari mu bihe byiza ugasanga buri muntu muri sekiteri arimo zose yungutse haba umucuruzi wa inzoga wa kawunka wiki wese w'inyanya aracuruza kunguka amaroji iki niki ajya amashikurireje sana ibi bintu rero birahunguza ngo tubigwera nyine kuri ambiance be na mbere mbere y'umukino kugira twinjire mu mukino ya ubundi yari yatangiye basaba stade Stade Waimoi. Arrivati a Vassava, un mucino nine, un gojo, un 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 nine, un gojo, aravuga ati reka tugume mu pedestal nta kibazo ariko saa 9 z'amanywejo amatikeri yari yashize Pedestal yari yashize kandi banabigaragaje Pedestal ikiye yitwaga pedestal cyane ariyo Kigali Pedestal cyane izina yikujije nuko rero umukino ugira gukira tangira murumva saa 12 za hano i Kigali ari nazo za hano Kigali mu Rwanda hose nuko abariko batangiye kuba saa 7 batangiye Kuvuga ngo tutaragera mu kibuga mu hagati wabona ko abafana bari benshi babukereye bambaye jeze
Sam Karenzi hara mu mugi kabisa cyane muri yitisi hafi ya kamera Oji, nta handi ni kwa Sam Karenzi wakura Jezari. Nuko rero abantu nyine giye kubona mu muhanda wabaye. Ariko benambe no kubera iki benambe bitabiye kwe cy'amatike y'abasoruda utse imbere y'igihe bitabisanzwe hamburwa. Benambere n'umutoza leta n'ibijyana n'umutoza bityo yavuze nyuma mu kintu. Cyane. Ntabwo kiri muri sports zigime nta mutabizi bimwe byo. Ibyo birazwi. Turaza kujyamo ya mbere wabonaga ko ari ikipe ifite gahunda iri mu mukino neza cyane cyane wabonaga ko umuzamu yakoragamo amasefu menje ukavuga ati iyi Kiyovu Sport imeze gutya nikomeza gutya ha biraza kuba ibindi bindi ariko buryo umutoza niwe waruzi banga yavuze ati njewe narebye amashagaga bafite ko urebye urebye no kuri line kubasimbura abona ko Kiyovu nta bakinyi fite umutoza aravuga ati mwitonde mushire baro hasi iyi kipe no gwiri gukina guca mu kice cy'ambere baraza kuruha na amavamuhira bafite ni nako byageze mu kice cy'akabiri wabonye ya Kiyovu twabonye mu kice cy'ambere twayibuze ari aragakuru uvuga ngo akenshi umuntu yagiye gupfa cyangwa se gushyira mu mwuka iyo yararwaye arebye agize gute nanywa ntakinarya ntakinagira gute hari igihe ujya kubona bizava ati cy'ukuri ndumva ashaka igikoma ndumva ashaka ukumva afite morale yo kurya kandi ibyo bintu ntabwo bimumenyereye kibazo mu by'ukuri bigenze bityo ukamuhereza ukabona hariya niki mu kandi kandi ukabona ayese abifamu ikipe ya Kiyovu Sport rero igice cya mbere rwose abantu bageze ngo niyakiyovu ya kera bayiyobewe abantu bayiyobewe yafashe ikipe iratake igihugu kirakomanga abantu bavuga bati Kiyovu Sport izi mbaraga zikuye hehe yego cyane cyane ariko umunyezamu Kadimu Diaye yakoze akazi cyane performance ya mbere agaragaje nziza hano mu Rwanda navuga yagiye agaragaza performance nziza ariko ku munsi w'ejo yari umwihariko yari ari ku rundi rwego cyane yego nabyo kapiteni Muhire Kevin yavuze nyuma y'umukino yavuze ati kugira nyine ikipe ibone itsinzi cyangwa se kugira ikipe twari gikomeye bisaba ko ufite umunyezamu hagati mu gihe rero ibyo ni uko nk'uko byari bimeze twagiye kubona kuri stade rero mbe na mbere no kuri stade mu kino Rayon Sport twagiye kubona imena zagarutse kuri stade hariya kuri regional mbe na mbere ikindi twabonye ni umuyobozi mukuru ushinzwe minisitiri w'ububanyi n'amahanga cyane yari ari kuri Kigali Pele basaza bose bari bahari bari bahari bose baziramena zose zari zaje hanyuma ubwo rero ubwo bahageze ibyo twabivuze mu kibuga abantu bariho hano bari kubibona igitego cya mbere ishot tiredorwe ya hagi yagize gutya akora mu itaka akora mu kitwa izinga ry'ishot umuzinga w'ishot cyangwa se bya shot bita ngo ni ishot njye ngo tse cumi ayita ngo ni icumu ry'umufuka aryoherezamo umunyezamu no kuvuga ngo uko bivuze ni consigne umutoza aramaze kubwira abakinnyi ko yababyira tuko muri kubona nawe yabivuze ikipe ya Kiyovu Sport isa naho yadufunze kwinjira muri wagwa mayina rwa Kiyovu Sport byatugoye mwabibonye mu gice cy'ambere igice cya kabiri ubuge tugiye kugerageza mugiye kugenda mu shotere kure inyuma ya surface de réparation ari nabyo wabonye haji yagiye gukora igitego cy'ambere kibakiranywe ku ipass ku mupira mwiza ubuhanga bwa majari wa nomero gatandatu nejo bundi kuwa gatano bajya mu myitozo mu Nzove Robertinho yafashe Muhire Kevin aramwicaza arambwira ati wowe nta myitozo uribuze gukora wino tuganire ngo umusinia baganira gikirere yaramubwira ati rero hari abakinyi bamaze iminsi mu ikipe y'igihugu Amavubi kandi hari abandi babanza mu ikipe ya Rayon Sport kandi hari abandi bakinnyi ba Rayon Sport twakoranye imyitozo banitwara neza ku ikipe ya polisi banganyije kimwe afinye bitwaye neza umukino wa gishuti Rayon Sport yakinyemo na polisi umutoza rero aganira na Muhire Kevin aramubwira ati rero Muhire Kevin
Omborenga fitina nibyo bafite imikino myinshi bakinye njemo kandi tugomba kuba uwo mukinye ntamutse namukoresha imyitwanzemo kandi ubona ko ari kuri forume byagaragara nabi urumva umutoza yari kugiye nama namwireke fi kapiteni kapiteni yarambwira ati nibyo ibyo uvuga niko bimeze aho kugira ngo ubone umukinye kuko urebye nka Serumpogo forume yarafite ku ikipe ya police n'ubwo yari kwitwara umutoza aravuga ati n'umukinye witwaraga ne niyo mpamvu bagiye kubona abona Omborenga ntagabanjemo abanjemo ba Serumpogo ari kandi n'umukinyo wabonye ko witwaye neza ah aganiriza mpire keve keva arambira ati nibyo uri kuvuga nibyo hari abakinyi bagomba kubanzamo namutse n'abanjemo barakoze imyitozo bashobora kumva ko kandi nawe wabyumva bakumva ko tubafetse tubagaye baginama baribwo babonye ari abakinyi bamwe batagiyemo ariko aranye aravuga ati muhire keve wewe uzabanzamo abanzamo abonye ba Omborenga afite n'abasimbuye hari undi mukinyi uranduza warugiye kubanza aho Majari wayabanje mu rukina kuri gatandatu wundi seki ya nkoro ninde oya undi umunyarwanda Roger ah barangije muhire keve na Omborenga fitina na nundi duza eh Maprince Abimana baricara babwira umutoza arambira ati oya uramenye nibyo ari mu myitozo yagaragaje ubuhanga atari ko Majariwa ubujye kinamo atanga amapase yerekera imbere bitandukanye nuko Roje yagira ute yayatanga kandi yanabigaragaje nani Majariwa atanga ipase yavuye mu gitego cya mbere kuko Robert nyara kuvuga ati nibyo inama nubwo yiyemera nubwo yiyemera nibintu ninabyo Emabure Nzema na Mwiriki Fibe abwiye umutoza arambwira ati reka banzamo kuri gatandatu Majariwa niwe uzi gutanga passe nziza zikagera kubataka b'imbere Majariwa kabisa cyane no mu Burundi ikinyi ntamba kugamba ikije kimuzoro gusa nimvune umutoza nekeza ko niyo mpamvu ubundi wenda yanga gukitarisa kumubanzamo ariko ubundi nimvune simugonga ariko ubundi ari mu kaseri mwiza eh Majari mu kaseri mwiza eh uziko yari afite nibibazo bya contract mwabyiruka eh yani bazashize eh nubeze bariye twa kumutoza gutinya kiza ati ikibazo cya Majari kigomba gukemuka cyane ari ufunguzo eh cyane nuko rero ubwo igitego cya Beto kigiyemo ku ishoti rirerire mu kinya kabiri ubwo kitamuka kwawe niko nyine ko nta kintu kwinjira mu rugo rw'amahina rw'ikipe ya Kiyovu Sport bari bayifunze ntago bari bagerageza kwinjira mu rugo rw'amahina rwa Kiyovu Sport mu gice cya mbere ubwo ni gice cya mbere cyaje kurangira ari ubusa kubusa igice cya kabiri rero gitangiye ajya Majari yatanze passe rago haje ari ku uyu muzinga w'ishot muzamu ntiyamenye uko bigenze kabisa ndetse yari na defense nziza mu gikuri na mbere na kwa yabanje mu ndo cyutsa abantu nuko niza barimo kagenda ya Serumpogo akimo kuri gatatu gose mu gara kuri kabiri defense arimo mari nyingi ndetse na Aimable Selman cyane ikomeye cyane avuye mu mvune nawe Aimable Selman Aimable Selman amaze igihe kinini ari mu mvune akaba yatagiye mu kipe y'igihugu ya ikino kwitegura kandi ikino kwitegura nyine yo gushaka ikipe yo kuzakina kandi cyane buri munsi yasohotse avuga ati uramukinyo gute dret
Hanyuma Paul Gani imbere kuri attaque ariko ku mpande yari Haji ndetse na Eranga Prince no muzayirwa hanyuma kuba simbura yari Adam bice n'ibigukubira Adama ni Adama bagayo bwo ni nabi mutoza yavuze nyuma y'umukino yavuze ati ikintu cyo nyine gusa nyine kitanki nako kitari kumushimisha nuko abakinyi bose ntabwo bose ndabwo kinyi cyari ariko iyo sports squad nziza kugira umukinyi wese ugiyemo wese atiri ko nyine bose ntibagira nk'icyari atiri cyo kiri kumubabaza gusa n'ubwo indi byose ko bimeze neza ubwo nyine umunyeza mfasi yari yari ku basigaye yari nyine mu bakimo rwo gusimbura Adama Bagayoga kiti no Bolenga ndetse Ganiju nawe kuri gatatu Roje nawe ndetse Jesse Emmanuel Charles Ivan ndetse na Rukundo Papure bose bakaba basimbura mu rero koko urumva hade yakubise yunzi sana abantu ubwo rero ubwo nuko byagenze ubwo nyine ubwo abo nibo babanjemo mu by'ukuri hanyuma Kiyovu Sport nyine ibitego bine mu by'ukuri niyo twari kumushyuga nabi ya ni Rayon Sport tsinda ikipe ya Rayon Sport rero kwa gutsinda Kiyovu Sport hashize imyaka ine no kuba tugendeye mu mikino eshanu imikino itanu isize ba Kiyovu Sport yatsinzemo Rayon Sport imikino itatu banganya imikino ibiri abantu barabyibuka cyane Kiyovu Sport ari komeye cyane yego urumva uri prezida ugatamwemera Kiyovu Sport yari yarashoboye rero urumva yari bari imikino itanu yose cyane muri champion bisubiremo urumva none rero ayindi response iruta kuba yatsinda n'ibitego bine ukuntu umukino ugikora urumva Rayon Sport ifite impamvu nyinshi zo gutsinda uno mukino cyane ni ukuvuga y'ikipe ifite impamvu zo gukina umukino kenshi yawutsinda zo gutsinda umukino kenshi yawutsinda irawutsinda cyane ariko se wenda tugiye no kuri Kiyovu Sport wenda kwe gukomeza gusigiriza Rayon Sport oya ntago ari ukuyisigiriza kuko ibyo yakoze yabimeritaga no mu kibuga byagaragara kureba mu mboni zombi ubundi Kiyovu yo Kiyovu mwakagira imana iragana he Kiyovu ni ya nyuma noneho hari n'abantu batagiye kuba ntihazagire n'ufa feri ntugira kuyigirira muzayireka igende muzayireka imanuke urumva yongere igitekerezeho Kiyovu rero sinzi bose sinzi ikintu Kiyovu Sport ubona abitwa ko ari abayobozi bayo nk'ubu ubona badashaka gushyira hamwe yashamba navuga ko byari mu ikipe ya Rayon Sport risa naho giyimukiye mu ikipe ya Kiyovu sinibaza impamvu abantu bari gushaka kugwanya Juvenal Juvenal ntagashaka kuza ngo yongera be president yimamariza aravuze ngo kuyu mujya ati nshaka kubatera inkunga turebe ko twaza guhangana n'ikipe ya Rayon Sport risa naho babagabo bayo bishize bamwe bagarutse bamwe mu bayobozi ba Kiyovu Sport bamwamaganiye kuri ati ndigukeneye urumva mu minsi ishize ni hano bivuze ko ni hano ha mbere bitangaje cyane bari bagarutse mu bintu byabo imbaraga bazanye motivation ya mutego amafaranga ndetse motivation mu buryo bw'ibikorwa by'icyizere ibintu byose by'ibyimbo hanyuma we nk'umukunzi wa Kiyovu yagiye kujya kuri Instagram ye arandika ati se ati kanze mbisome neza ntaza no kugira icyo musimbukaho cyane Juvenal arandika kuri Instagram ye arandika ati ati muri tayari urumva nashyiraho agatima k'umweru k'uru n'umweru cyane nko kuvuga ati se mwiteguye gutsinda Rayon Sport ati nagarutse anahamagarira abandi ngo bagaruke cyane hanyuma akimara kuvuga ibyo nuko yabyivugiye aravuga ati nyine baramusubije bati ni kwifotorezaho ati niba ashaka kwifata kwifasha nakanda akanyenyeri nabwo arabayifashije hanyuma we icyo yavuze nubwo ndabibu byano kuri zino mikoro z'akanya kera aravuga ati ntabwo Rayon Sport itegura gusa nk'umukinnyi gusa amafaranga njyewe Rayon Sport ntigeze itsinda nzi uko gitegura hari uburyo bwinshi bwo gutegura umukino ariko niba babona ko nje kwifotorezaho batanshaka ati ngiye none nagiye nabona ko icyo kiganiro tuba dufite hano kuri YouTube channel yacu Fanny Femme maze kujya barakibona aravuga ati ngiye ubona abonye birenze no kuba gusa birenze kuba gusa ari ukutanshaka ahubwo bifite ikindi kuko kubivuga gusa kuri nk'amagara abantu muze tugushyigikire ikipe yacu ukabona amagambo yavuzwe uko angana ati
ndabona ko birenze gusa uko birenze kuko nabitekereza. Mhm. Kwere birebikaga ariko Kristande muramubona hano arahari namubonye nahaje mudaheranwa mu buyobozi wa Rwanda Premier League. Mhm. Ni bari bicaranye hano yambaye cyatsi kibisi yari yambaye Dats nibyo nibyo yambaye Dats FC. Mhm. Yari yambaye Dats iwe hano urabona ko se yari guseka rimo ni nko kwabwira message weza gatsi. Koko rwose ni nko kuba ni bega message bwo guseka nyine kuvatse kumubwa ko mbyishobora bimeze bi. Ariko manyifi tuvugishije ukuri nk'umufana wa Kiyovu Sport aba bafana bo hanze baza kwishigikira bo mu matsinda atandukanye mu makureba atandukanye wica keneye kureba n'ukubona ubufasha ubwazi bwa ribo bwose Kiyovu Sport katsinda kabaho neza icyo nicyo umufana keneye na ibyo bintu byo kuvuga ngo amafaranga ngo nakanda kanyenyeri nakora iki hari uburyo bwinje wategura umukino mukabasha kuwutsinda ariko se bwo byo gukanda kanyenyeri yego hakine ndi message ya message bahaga yatumye imikino 5 yose yarishize yo sport takoramo cyane yari mu Kiyovu Sport iyo speech ndetse nuko gutegura umukino nako bisaba ko ari ukumotiva gusa ndo amafaranga ntaga na amafaranga gusa uzare nk'inkwano n'amakipe y'Uburayi bibona nka scenario cyangwa se n'amakipe yaje gutangira igice cy'ambere baza kwigirana bafite amasego n'amakipe kuvuga Mantroma iyo mutameze neza uko ubuhanga mwamufite bwose mu mutwe mutameze neza birabagora eh nuko rero bimeze ubwo ubukiye nyine Juvenal nuko nayo bivuze yanditse ati nyine ubwo yanditse ati Kiyovu Sport ku mutima abasaza ba ya kipe mu Italy we yaje guhangana nabo cyane nabo rero bari bimanukiye nabo bari bimanukiye ku kibuga cyane niba abagabo bishize hamwe baramanutse ba Rayon Sport Yves narayibonye aravuga ati reka nanze guhangana nabo wenda ntabwo ubundi kuko Kiyovu Sport yari isanzwe imeze sibyo ntabwo nubundi ku rupapuro yahabwaga amahirwe yo gutsinda Rayon Sport yari on form mu tike da kugenda cyane pe koko imbaraga yayo irushaga niki so rero imbaraga cyangwa se determination yayo nako nagirebera kutakaza kuri Rayon Sport ahubwo jewe kuko na Real Madrid ejo muri ratsinzwe ni kandi yaraguze yaragize gutetsindwa nabo ariko hari ugutakaza uwo mukino ariko mufite n'umwuka mwiza muri administration ikintu Kiyovu Sport igomba kugira ni ukwishakamo imbaraga apana kujyana pana kugira gute nkwishaka mu imbaraga solution ya mbere ni ugushira hamwe urumva bagashira hamwe batajyana ngo nuko ngo batsinzwe na Rayon Sport Rayon Sport yari iri ku rwego rwo kubatsinda icyo ntago aricyo kibazo nta nubwo aricyo bavuga ko Rayon Sport iri hejuru ya Kiyovu Rayon Sport iri hejuru abigaragaza urebye n'abakinyi na condition y'abakinyi babayemo muri aka kanya iyo Kiyovu Sport iza gutsindwa na Rayon nako iyo Rayon Sport iza gutsindwa na Kiyovu Sport abantu bari ku ntabwo byari bushoboka ega nibyo naze mvuga ibyo program ugushaka gushyira hamwe n'ibyo bigenegeza ko n'abantu babo papa n'abantu bakuze n'abasaza bazikiye kuva kera ntabwo gushyira hamwe ibintu bihagije cyane ukeneye amafaranga cyane ukeneye amafaranga amafaranga yakeneye ariko ukeneye na organization muri rusange imeze neza bakajyamo bagakora bakirebamwo ibibazo bihari bakicara bakagira umutima umeretse nkuko Rayon Sport yabikoze Rayon Sport urabona ko yari irindimutse yari itangiye kuryana ariko byagezeho ariko nyine bagiye hamwe baricara bacuca ibibazo bareba aho bitera niho umusaruro bari kubona uno munsi indi difference yari hari nuko umuperezida wa Kiyovu Sport yari muri Kanada cyane ariko abasaza ba Rayon Sport bari tayari bose bari bahari ba Sadate bari bahari cyane wasandwa za muvunyi yari amaze imyaka 4 kuva baba gira ati pembene yazaga nabyo abantu bakomeza gutugaruka ati baramwaramuhagaritse aba mwaramuhagaritse perezida Doni ariko apeli yo izi agaciro afitira mu cyane ayo no mukinyo ko yabo nazam azame kina na APR yari hari ka barabibonye bicicikana cyane basembari kuko kabona yifashe ariturije ubwo rero ubwo mbere na mbere ubwo igikurikiraho ni ikirere
ibere Rayon Sports mu byukuri bigeze ku mwanya wa kabiri. Polisi ntabwo rwose mbona isigaje na juru nimwe cyangwa igihe yawe kuri. Ahubwo harakurikira n'iki kuri APRFC. APRFC ifite umukino mu kanya ubwo ndetse yo kujyaho ariko katumanze twababwira indi mikino yabaye ku munsi w'ejo. Ariko wenda twabanza tukanababwira nuko imikino gitsinzwe nuko ibitego byagiye bijya kuko ntabwo twabivuze. Igitego cya mbere gusa igitego cya mbere cyatsinzwe ntabwo twabivuze. Nota wa 75 cyane ku ishoti ryiza cyane ishoti ryo hanze ya box ari mu cyongereza niba bitango niba ni milimetero wenda niba ni sinibuka bavuga ati ngo ni 50 meter yard nyine bavuga ko ishoti nyine ryo hanze ya box nyine rirerire ashobora ko umunyezamu ahagaze amupurasa mu nguni y'epfo mu by'ukuri mu nguni yo hepfo nk'amurekurira ikintu niyamenya uko bigenze aje gutora ku mupira mu rushundura asebra yifashe ku munwa ati ya peko hanyuma ku munota bidaciye bidatinze ku munota wa 70 ku munota 25 gusa yagwa haj abashyizemo igitego cya kabiri n'itego na mukino mukino abashyizemo igitego cya kabiri hanyuma stade irashya kuko cyane bafunze cyane inzira ababuze aho banyura kabisa umuhanda wafunzwe urumva abantu bakibaza ayi kipe ya motari kipe ya motari FC mu cyiciro cya kabiri umunsi yazamutse noneho saba ari ibibazo yawe ya motari urumva azaba bizaba bibura bisanga abafana ari abamotari abafana barutwa na moto ibona motari zo nyinshi hanyuma rero ku munota wa 27 usenyuma tv forunganya nyuma tumeze neza yatsinze ku mukino w'igitego n'undi mukino uheruka yego forunganya mu gikuri waje umutoza abanza kutamwemera Robert niba urabyibuka avuga ko ataka akabaye ba yabonaga ataka idaje mu abyibuka ahubwo uburyo ari kugenda bishyiramo umusubirizo uko bwije n'uko bukeye namwitegereje kuri mukino wa gicuti na polisi ejo nibandanye ni umwataka mwiza idafite umwataka ntabwo byaje kugenda neza uko bikwiye cyane se zimwe se zebyera zaba cyanye ku maso cyane ateye ubwoba yes nyoma no kuvuga ngo match yabimburiye izindi yise zitanye ni ikipe ya Gasogi United yari yakiremye ikipe ya Etincelles ni umukino waje kurangira ikipe ya Etincelles itsinze ikipe ya Gasogi United igitego kimwe ku busa niwe niyo manota niyo juru ne Etincelles niwe mukino yari ibonye amanota 3 niyo ikipe yari itarabona amanota 3 muri mukogoki yes yaje gutsinda ikipe ya Gasogi United igitego kimwe ku busa Messi yaje gutsinda ikipe ya Rutsiro ibitego bitatu kuri bibiri match yari ikomeye cyane aho Rutsiro yabanje bava inyuma baratsinda cyo bita winning from behind cyane batsinda ibitego bitatu baturutse inyuma batsinda bibiri barabyishyura baraza bashyira muri cyagatatu Polisi yaje kubona ikarita y'umutuku ku gitego cyagatatu atsinda igitego cyagatatu yakuyemo ikabutura ariko imbere yari yambaye akamukopa nyine abantu batagira ngo byasigaye gucyo bahita bamutambika ikarita yigeze atsinda igitego ahita akuramo imyenda yose asigarana akimbere asigarana akimbere mu by'ukuri yamwiganyije cyane nibyo twabwira Polisi yatsinze Rutsiro bitatu bibiri ikipe ya Bugesera uretse gato turaza kubigera kwa nyuma iyo utsinze igitego gukuramo umupira w'ejo bakaguha ikarita mu by'ukuri yukuyemo n'uwo hasi bigenda sibandi bamaye ikarita y'umutuku sibyo mvuga yahawe ikarita y'umutuku akikuramo bamaye ikarita y'umutuku
Ema ntabivuga utabyumva eh agitsinye gitabo cyabatakura mikabutura umuto musifuza amahikarita y'umutuku yes nuko umukino zakurangira ibitego bitatu bya police kuri bibiri bya Rutsiro ikipe ya Bugesera mu Bugesera yarakireme ikipe ya Musanze no umukino waje kurangira banganye igitego kimwe kuri kimwe nyamare y'Bugesera niyo yafunguye amazamu akiri kare ikipe ya Musanze za kukigombora ubona ko ikipe ya Musanze nayo gutsinda birimo biragenda byanga nyuma yo kunganya na Mukura kimwe kuri kimwe imusanze yaje kugera mu Bugesera nabwo birangira ari kimwe kimwe mu gikipe y'Amagaju yatsinze Vizi ibitego bitatu kuri kimwe twari twabibabwiye ikipe ya Rayon Sports yatsinze Kiyovu Sports ibitego bine ku busa iyo niyo mikino yo ku munsi weje imikino yagenze n'utonde tubabwiye ariko kuri Twitter kumaje kuri 300 bari kubibona hano yarahageze No hongere kabisa ari nyuma ba Sadat kabisa. Eh? Munyaka Sadat nawo ugerekejwe na madamu. Cyane urabona ni ibintu byari meze neza. Rayon Sports bari mu bihe byiza. Bunzu umwe rwose urabona ko kandi umusaruro za utanga. Eh, ubundi mu Fransa bavuga ngo inyo fe na force. Cyane. Robertinho atiki. Robertinho rero nyuma y'umukino ariko twari turi mu jakereka abafana. Bari kuri YouTube. Kuri stade. Uyu ngo ni ambassador urabona ko mu mukino kuri ambassador. No mondo komeye eh urumva ko mu mukino mukuri wa wahuruje none azo mbona sinahano gusa nitwaga ngiyeho rite kabanyira y'umuntu w'abanyamanga w'u Rwanda urabona ko ni umukino wahuruje imbaga yose none mbona za kwitariki ziri mu kwezi kwa 10 ajya ubwo ape izaba kina nareyo sportmani hazaza bande none abayobozi bose bazamanuka ni umukino zaburimo inzego zikomeye cyane eh ikintu cyo insha gusaba ubuyobozi bw'igihugu nuko nge nasaba ko umukuru w'igihugu yazaza kare cyane byaba ari byiza cyane asigaye akunda football ubwo ejo mu ndera hari kuri Egypt ntabwo yadutegu hari umuntu nge nasaba bose niba hari abantu bendo bashaka kumugeraho nge namusaba ko yazaza ku mukino cyane kuko azari umukino mbikuri stade yakubise yuzuye nzaprime ngene mu munyamakuru n'ibyanga nanye nzishye bataza batamfata wenda bariya ndiya ni match tagomba gusibira ni match gose iyi ni match izandika amateka ko iyo kipe ya mbere izatsinda cyangwa itsinda mu stade cyane ariko uko ndi kubona izindi mbaraga squad ya Rayon Sports ifite nako ikipe ya Rayon Sports rusange ifite support ifite abantu bose bahagurutse kuko iki gikombe bagishaka uko kwitona APR noneho tuzi ko ifite abakinnyi nka Dr. Collectif cyane twaribonye Dr. Isiye ko abakinnyi nka baramutse twagiye tubabona abataka nka Mamadusi umunyeza musanzwe tumenye defense y'ikipe y'igihugu ya cyane yose ni APR ni ikipe nayo ubona ko yitwaye neza yetse ko yabaye ikaba nyine pyramid n'azo mvuga ejo ibindi ikipe itari pyramid wape tuvugana ngo ubu biri mu matsinda kuko nyine ni pyramid n'ibyo cyane yitabiyo ape nato tibona hano mwayi mwayi mwese kafagarikiye kuri final yagereze kuri final penalty nta ugiye ukoze penalty kuri na mahirwe na yimi kipe ikomeye utaza kubona igituje gutya nawe mukanya eh uza kuri muba mukanya gatoya urumva rero turaza kubireba penalty ziri mu kwezi kwa 12 uyu mwaka tuza kuzarangira hamwe nabi abantu kabarangirira neza no mukino za buryoshye cyane ku mpande zombi cyane urumva ubwo rero ubiko ni kigwa gitegereje mwabantu mwe Rayon Sports komeye ape umwaka ushize twabonaga ari nka ari nki fiyoga mu mwanje eh ni ape ari mu myaka itanu ishize rimeze nka Bayern Munich nayo mu myaka ishize cyane ibi ni bya bishye championa murabyibuka no mu bintu byashigishije na kipe Rayon Sports abantu ndetse na ape kujya kubona kuri stade kuba nta muntu uri cyane kubera ko ibintu byabaga bizwi cyane abantu anje yagarutse gusa ni gihe gikombe cy'amahoro cyari kigeze iyo bigera twageze mu cyo cya kabiri iki gikombe cy'amahoro Bugesera polisi nubwo ako kanje kagatse ni uko ari mwiyanje nyine gikombe kitabonye nyacyo ariko nkunda kubwiza ukuri n'iyi polisi ndi kubona polisi mara yizi ifite abataka babiri navuga neza cyane nabifata nk'arimo nka selfish cyangwa se kwikunda nubwo tujya abataka nka Peter Berakor ukagira Erija uyu Peter Berakor uretse wenda ko nawe azonga n'ibibazo by'ibona sha no mwataka ukomeye cyane no mwataka ukomeye cyane ntamwe ukari muri Musanze ajya police harese Kigali ya president Fabrice nawe yagarutse igira hari nayo eh gusa
Io vi raccoglio, cazzo, bebe. Babonaga ko byari ibintu byari byoshye neza kuri Kigali pere kabisa ko babashe kwagera mukanya saa 9 kabisa ikina n'umupira mwiza itampaza agapira keza kanyorosheje cyane cyane nuko rero nta ari mukino woroshye nko kubitekereza urumva ni ape na ikamo tane igomba kugutsinda mukino ikabagira amanota 7 nibura ndi bitego byinshi ikabagisa umwanya mbona nuko kwa bitayitanga yaramukitsinzwe nabwo nandwe mero ko amaga no kunganya ndi byemerewe amagambo ari buvugwe abafana abafana ni gwe rwakire mukanya saa 9 kuri Kigali Pere Stadium abafana pe nako tugomba kujyayo mukanya kabisa tugomba kwigaragaza tukaje gushigikira ekipe kwishyigikira nayo mu gikuri tukareba ko nayo yakubita ino kipe tukakomeza kubona nkuko nejo kwa turi kuri Stade Rayon Sport ejo twuzuye nabwo tukamanukayo tukareba ko mu gikuri ape nayo yakegerwe kigeze ino kipe kuko nayo yakifikiri yarane cyane ni shampiyona ikomeje kuryoha mu gikuri rero bize binasanga ko mu binamize neza cyane nayo muri kandi muri kuri Sofa So Good ubona ko n'abayobozi bakunda ndi kuvuga muri ambasaderi nawe yaje mukuru igihugu yaje ku mukino w'Amavubi ubutaha no kuri derby ntabwo tuzabazaza ikiriho cyo nuko bazaza ariko nk'aba sportifu twifuza ko nyakubahwa wa perezida wa Repubulika yazaba yatendinze uwo mukino hanyuma ibi ngibi rero nibwo rugendo dutangiye rwo kugira rwo kugira shampiyona yacu igicuruzwa cyane nk'uko kugomeza kuza Premier League nk'uko ubutaha kuza Bundesliga nk'uko Espanye kuza Liga nk'uko Tanzania ari nayo yanga no yagera itsinzwe ati yajya hazamo nyuma y'imikino 10 ubudazamo niko takwihagarika kwa mukino ikindi ribuka ko mwishimi wa Samia Suluhu ari ukuntu agiye yemerera ramo mama ni mwiza cyane amakipe itsinze igitego akamuha cyane cyane kuri mukino ya mpuzamahanga imikino ya Champions Cup ibyo nagiye kuvuga muri imikino ishize buri mukinnyi wese watsindaga igitego abakina muri Yanga abakina muri Simba cyangwa miliyoni 5 atsinda miliyoni 10 atsinda 15 urumva ibyo nyine bitangizwa n'uko dufite amakipe nakomeye mu gikuri y'amakipe akomeye atsinda abafatanyabikorwa bariyongera abafatanyabikorwa bakiyongera amakipe akagira amafaranga tukagura abakinnyi bakomeye natwe tukaba twagira shampiyona ikomeye cyane kuri jone ni ubona ko shampiyona mu gikuri igeze ahantu haryoshye kuri ngiye numva icyo navuga nyuma igihe yatanga reka nzene isi y'amashusho n'imbere bare buri kintu azamara mu gihe yashyiraho tube turi kubabyira indi mikino irabo uyu munsi cyane cyane nibyo twavugaga mu kanya saa 9 ikipe ya Gor iraza kwakira ikipe ya APR mu gihe Rubavu Marine FC iraza kwakira ikipe ya Muhazi United mukino ukomeye cyane ubona ko ari amakipe yegeranye ariko biraza kugora ikipe ya Muhazi kwivana kwa Marine hari Musa Rubavu biragoranye mu gihe ikipe ya Mukura ihuye
iraza kwakira ya AS Kigali magnifique yavugaga ngira AS Kigali yatsinzwe na Kiyovu ifite abakinyi 10 iraba yagiye ihuye urabona iraza kwikuri ihuye koko mukuri meze neza nubwo bushize yanganyije na Musanze ukibuga kimusanze nango twareba nyine ni wa mugani ari ikipe ishobora gutanga challenge turaza kuyipimira ku ikipe ya Mukura Mukura ari kitoroshe ifite abakinyi bakomeye ifite ifite n'umutoza ngundu z'imindu ewana tactique n'umutekinisiye n'umutakitisiye ewana umutoza wayo kabisa ukina gapira keza cyane kari finyore ukabona ni ibintu bimeze neza nibyo twabirikaga abantu turikwereka ubujye abayobozi bari bamanutse kabisa mu kibuga abantu bari ku YouTube barabireba yari kubyina nk'itwaye igikombe mbere ko tujye ndavuze ku ikipe ya Mukura abaroguza umutoza wemeye ko n'umwaka ntago biri kugenda neza hari igi ibintu biza hari seziza ikagenda na ariko ndibikuraho ubuhanga bwe ikindi kandi biri kuvuga ngo akina atambaza ni impuza ni si ni style ya Mukura ikena kuri ya rero nyashigari manutse none umukino ukomeye zo kuberuguye na umutozi kuri pressure ubuyobozi kuri pressure bwamukura niko yaguze bitomakikare negura n'abakinyi beza buriye afite abakinyi beza uribuka ko n'umukinyi barwanye na APR cyangwa se navuga ko hari hajemo akabazo kuko kudagura niko navuga amabyiruka sagaya yaje yabaye yabaga muri manini ukina kuri gatatu ni mukura yari yabonye n'amafaranga abatera nkunga ni mukura yishyikiye n'ubuyobozi meya Ange cyane ni mu makipe abashyize iyo kuri pressure rero ariko igiye kwakira AS Kigali yabacobarara AS Kigali ya perezida Fabrice nayo iri mu kigo kwa zituvuga ni umukino utoza boroshye ikipe zombi zigomba gutsinda kuko niba iri kubona ku rutonde AS Kigali yasubiye inyuma urumva nayo urutonde iri kurubona AS Kigali kano kanya ku mwanya wa kane irashaka kuba iramutse itsinze uno mukino AS Kigali byayifasha kuza mu myanya ibiri itatu wa kabiri rumva igomba gukora iyo bwabaga bwose kareba ko uyu mukino yawucura ariko nubwo bitoroshe yatujye ku mwanya wa mbere amutse itsinze ariko Mukura nabwo yatsimba yabigana habiye kuko Mukura tuvugana yego ntabwo iri kure ku manota 9 umwenda w'igitego ariko iramutse itsinze uno mukino ne yaguma Simbo ni AS Kigali igenda gukura amanota 3 ihuye. Ikinini kora ni rimwe. Irayicapa byenge yihuta ndetse. Nta makipe imwe yariyo yatsinda nta gikuba cyaba cyacitse ariko nabona Mukura ya manota 3 irayakeneye cyane imbere ku mbehe yayo irayakeneye cyane ni nayo mashinzwe kugezaho namubona nababona nyina imwe na Zare Sports Sadate na nabona bashaka Sport Olivier murabona Olivier uramubona uramubona abona abakinnyi no Mborenga no ni Haj barimo kwishima kuri ifi yari ibyishimo byari byinshi cyane wakwibaza nibatwara igikombe bazabyina gute kwa batsinze Kiyovu Sport bagaserebura nk'utwaye igikombe ni niko ndari bazi ngo yima bisposhize yari cyane avuga ati ya APR umukino wa APR bigakura saga bene ati nibara urumva dore ngo yisa data tibine wazibona amafoto na matapa cyane bameze neza cyane kabisa urabona ko byari ibyishimo cyane aba yiturije hariya kabisa korode we ikipe ya Sport urabona kamukeneye hano bari kwibyina ngayo nguko rero nuko byari byifashe ku munsi wese kabisa nuko byari byifashe ibyo nibyo twari tubafite mu ikipe ya Rayon Sport ni nyinshi biri mu Rwanda yego twaba tunakomeje mu gikuri no mu gihe mikino kuko ntabwo sigaje minota mike ariko cyane kugenda twihuta cyane ariko twasoma n'ubutumwa no kuri YouTube channel twabanye bagera kuri 300 genda ubusoma
Hey, bagenda babutunajeho kabisa. Ariko hano ubona ko no hano bamita Titus Murama. Niba ari wonzi si Titus Murama, banako we umfana aperi bati ati ngo bashije kibono bono abona abafana aperi n'abakuri cyano. Hanyuma bati hano yari kuri gati bandika kuvugura n'ibyo. Ubundi imbere kuri mu kintu tangira intego yo kuvugura. Mu gifaransa ubundi bagita cyese muzindi bavuga ngo etanazia. Etanazia. Abaki agihutera kuka kanyuma oya abona n'umukurusha nko kugira wende mu rubati n'indwara cyane yego ukarwara ukababara kuko cyane umbe iyo nuza iyo ntewe n'esko ukababara ku buryo nyine bugobare ubutakibubashije kandi bigara kutazakira hagiye rero n'umuryango ushaka kubisaba ukabiyemera bagakora ikitwa itamaze cyane n'ubwo gufasha wenda gato n'umukwi cyane cyane bakamwihutisha bati rero urumva bati rero gahunda no kubura Kiyovu Sport hano arije Rayon Sport yigeze ishyimba Kiyovu Sport bari mwize te cyane ndabyibuka cyane bayezanye n'imisaraba n'isandugu barayirikana amajwi arahari amajwi hano arahari urumva ayi filime ratagiye twumve Robert Nyeco yavuze hariyo uragifite Robert Nyeco nabivuze muri make nta mpamvu yo kujya kumva ko ari cyane ariko akindi yavuze nyine yavuze ko mbere na mbere ashimira groupe yabo bayobozi icyo kintu yabanje bazanye iyi ambiance muri kubona ati iyi niyo Rayon Sport yagarutse kuko Rayon Sport arayizi yabo bagabo n'ubundi yaheruka kandi muri 2019 ngira ngo imeze neza cyane bayishigikiye bose ati niyo Rayon Sport yagarutse urumva ariko niba ushaka kutumva gake nta kibazo urumva twamumvaho twamumvaho gatoya anabagabo bari bishimye sana abagabo bacha inzinzi raryoha kabisa inzinzi raryoha ewana mutoza ngo rero Robertinho umunya Brazil ati dusigaje iminota 30 ngira ngo hano turi muri studio kandi tukaba tuvugaho hano yavuze ati ni ikipe yatangiye neza ikoresha amapasi maremare kandi we na dupasi tugufiya nyine twihuta niyo style ya Robertinho ati ikipe yatangiye neza ikoresha amapasi maremare ariko aza no kugira avuga ko hano aho twari tugeze magaritse yaravuze ko we yakoresheje abandi bakinnyi nyine bya bituvuga byo cyane yo kugira ngo byo gukora rotation muri makeya yakoraga ubwo rero kaba ari umutoza wa Rayon Sport Robertinho byishimo byingi cyane kabisa byishimo bigikurikiraho nyine nta kindi ni imyitozo ikomeza urumva abafana ba Rayon Sport akanyi barakaze bakomeze bakikikipe yabo mukanya na APR nayo nuko bimeze mu byukuri APR nabwo nuko kujya kwishyigikira mukanya igatsinda ikabe igenda yegera ibiti nayo igakina ibirara bikegera ubundi zikazakizwa na mbuga ku itariki zirindwi muri Stade Amahoro cyane ari kumva mu bwiza ukuri azaba ari umuriro ibaze amakipe yose gucya meze neza ugahuza ikipe ya APR na Rayo zimeze neza gucya ajya ubwo rero ubwo nyine ubwo ni sisi twavukana mu Rwanda nibyo ngiye kabisa hanyuma rero ku mugabane wa Afrika urumva mubona Afrika nuko nyine ikipe ya Azam yaje gutsinda ikipe ya Yanga ariko tutaramukuna umukino naze kubona ari website yitwa Africa kanze nyisome yitsinze n'esko ntabwo yitwa mu Rwanda yanditswe n'ibinyamakuru byinshi bitandukanye hano muri Afrika hari kanze murebe ikintu kinyamakuru bita Africa Zone nacyo cyanditse ino tsinzi bati Rayon Sport ati yatsinze Kiyovu yakoze revenge nyuma y'imyaka ingahe itayitsinda imyaka 5 nyuma y'imikino 5 urumva ko imodoka kuri n'insinzi yari yemerewe kwimugoroba ariko abari babyutse cyangwa ntabwo babyutse barahari bandi telefone yari mu kanya ndi
barahari cyane kabisa. Niminota ya nyuma turaza kubakira dusoza. Ariko rero cyo nyine cyo twabivuze cyo nyine ayo ikeneye ibintu byinji gushira hamwe ako gushira hamwe si guhagije ikeneye amafaranga cyo mu kitwa Africa zone. Africa soccer zone. Kitinyine espoir president cyane ibintu byari bikomeye cyane kabisa. Iminyamakuru bikomeye byatangiye kuyandikaho umva byari bikaze cyane. Cyane niko bimeze kabisa imyenda ya OG wongereho o Japan zingi za feke feke wajya yanzuka zisangaho no original number 1 shaka imyenda ya APR, Rio Sport irahabaye, Barcelona, Chelsea nka ukageze keza wambaye, abashaka imyenda geze Arsenal cyane yose kabisa kwa Sam Karenzi. Kandi wabwirwa n'iki se umufana arangwa na jezi ya ekipe tugira umuco nyamu nawo kujya twambara imyambaro ikipe y'amakipe yacu dufana urumva bigaragara neza nyine bigaragaza n'abantu bateri imbere mu buryo bwose abana bakiye bajaza bakubona bagata kwigisha jezi tukubwiye yenda byibuka twiga muri seconde urumva twajyaga tugira amarushanwa noneho ari iki kigo cyacu tutabaga dufite jezi kwajya guhura n'ikipe urumva bambaye neza ugasanga hari n'ikipe yabaga yambaye harimo ikigo cyabaga cyambaye wenda se nka amajezi ya Liverpool umutuku hose cyangwa se bambaye nka peri urumva ukiba kubita amaso ugahita utsinda ubundi mu by'ukuri aba kiko ndi hari imyaka cyane cyane magnifique kindi kiri kuvuga no muri Afrika na ni cyane umukino uri buze guhuza ikipe ya Kenya n'ikipe ya Saudi Sudan mukino wa mbere Sudan yabateye bibiri ku busa yazamuye urwego cyane ijuba kabisa yarabacapye cyane cyane muri cyane kabisa hanyuma turi kumwe na Radiance ni nasoza Radiance ni nakanyeri gatanu gatatu rimwe urwego ndo kwizigamira ariko harimo n'icyo kimwe cyakashi kidoka mu gihe warwaye ari gukora ari kwa muganga bakwishyurira nyine amafaranga ubwo warizigamira ubuzima buri buzima rero umubiri tugenda na mubiri ariko nyine umubiri gutenguha samutaye marege urwara mu buryo utazi kandi nta kintu wabikoraho niyo mpamvu rero ugomba kuba warishinganishije Airtel Money batinyo bindu muryango wawe ukoresheje Airtel Money urumva ubujoro kumunsi ukoresha 270 hanyuma ubujoro rayi kwa muganga kwishyura 500 hanyuma ukoresha 540 ukoresha kwa muganga kwishyura 3 ubujoro rimwe hanyuma 900 bakwishyura 5 urumva ubona kwishyura na telefone ubona ubujoro kugomba bara barano hari wese nuko areshya agomba gukora agomba ko ndetse n'imikino n'ibindi byose akeneye kwa muganga ingoboka kashi byose irari gufashamo uko nari kwitubwira kandi kuri na Airtel nyine nayo iri kuri 3 gusa tubona interineti ndetse no guhamagara bihoraho mu protege no kwite sheri akamuhamagara ijoro n'amanywa birakunze rwose wowe ntawe ufite ufite ikibazo gikomeye urabeshe cyane ntago cyari cyo bivuze ibiri hano muri screen z'icyo bivuze kuko harimo amafoto menshi cyane hanyuma umucyambi nyine wowe utangiye kumenya hanyuma turi kumwe kandi
no kwa Regis sipe sa ya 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 ni kwa Regis abakeneye kureba reserve duko yiribuze kurangera bafata umutsamu Ma roba pure niente, ottimo, si c'è, si chiama io, Ishaka, qua, Yaga, Yam, se non c'è, ti chiamo, ma ti faccio qua, se non c'è, sono i grey, aveva attaccato, ma sono i grey, che non c'è, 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 non hanyuma bagufitiye ariko ndimo kwimukira imaze gucira ajya kuvuga ngo turi yahuye gucyo turi batatu no bwiyahuze no kwiyahura vive baya sana nigeze nari mu kwese ku naka zingareki andi bangatse ati se ufite ibibazo ufite aya madeni tuterateranye tukwishure basa ari kureke ajya ni kwa Regis yariya abatoto ari yabyongo ebana baba kwakirana yombi bise kwa abantu ngo siga bajya kureza ni forum ya haya birumvikana bajye kudodesha nabo bunyire biga ariko nako bigenda cyane cyane hanyuma ariko ni maso zari ya musuhuze masuhuze hari ya general manager bose ina ya hide mu giti ewana bimeze gute akagukaragemo cyane kabisa ewana cyane cyane kabisa hanyuma ubwo rero ngo ni kuri mara kana tuze kuri mu kanya bafite n'ibindi ariko ibindi binoga byose yarayinyoherereje patange kwishyira hano Abundi modoka barayitanze nyabugogo ajya ku mashira hamwe umugore w'umwarimu umutegarugo w'umwarimu w'igicumbi he ubuka neza yarayicakiye yarayikubiye naze mbona abantu bose bafite nyabugogo karubanda bose babireba cyane ari ikintu cyari bigira bigaragaza sha urumva kuvunda amahoro ndabugogo cyane ndo byari bimeze neza cyane hari ku gatanu nyine zo batanze no duka mu gikorwa no modoka none mayi bitwa mukakarangwa ruzi nyine kari mwa bikaza kari ka bicu cyane koze gusa no gukanda kanyenyeri gatangwa 6 kabiri ugwe
ugatsinda ni bigiye bitandukanye ngira ngo umvishye hano ubundi tuzo bitatwanzika ku mugano wa Afrika ikubiye rero tano tugiye kuba ducumbikiye ko tubona Esperanza nayo Esperanza Motel naho ushaka kugira iyo y'amacumbi ya ibyo kurya bigiye bitandukanye ka coffee keza cyane smoothies ama juices agiye atandukanye mu gikuri hariya igikondo mu gikuri naho hari hafi na repetit friends ureba neza wumva amahumbezi ubujya azamuka kugeraho ewan abari uburyohe bibasana kabisa abari uburyohe kabisa muri Esperanza Aya no kugira tugere buraye abantu. Iminota ya dushye dusigaye iminota 13. Tugiye kunya muri resort twirukangira ndetse twigera. Eh, yego nyinyura hamwe niro. Cyane kabisa ni franchise y'Abongereza akaba azadi umuntu ukora bedi ya Rwanda Premier League kabisa eh tukayishyiramo ariko nibyo Rwanda Premier League irimo iravuka imaze umwaka umwe kugira ko ibyo sizanye ngo bigerweho cyane bose kugira ngo bishyiramo kumva no strategy kumva ushagara tugufashe kumva kumva nyine nko kumva kumva cyane Premier League umuntu wese aho uri ushize kuri imwe cyane tuce kimwe ko tugiye muri Premier League yakomeje ku munsi weje ariko abantu bahiye ku Forte Bay ajya abantu bahiye ku munsi weje akiri kare saa 8 n'igice cy'ikipe ya Newcastle United yari yakiriye n'ikipe ya Arsenal no mukino yacitse kabisa ndakeka abantu bariye ni bake cyane no mukino wabaye kare saa 8 n'igice cy'ikipe ya Newcastle bigarukaho twihuta mu giki umukino kuri kiyo Bonny Mouffer yakiriye n'ikipe umukino za kurangira Bonny Mouffer itsinze Manchester City bitego 2-1 Ipswich yaje kunganya n'ikipe Leicester City igitego 1-1 mu gihe ikipe ya Liverpool yaje gutsinda Brighton ibitego 2-1 ikipe ya Nottingham Forest yaje gufatira West Ham United yari yatsinze Manchester United muri weekend itaha iyirasa bitatu ku busa mu gihe ikipe ya Southampton yaje gutsinda ikipe ya EVE ariyo Everton igitego 1-1 ikipe ya Wolverhampton yaje gutsinda ikipe ya Crystal yaje kunganya n'ikipe ya Crystal Palace ibitego 2-2 urumva ko champion y'Abongereza kabisa ibintu byari bikomeye cyane kabisa ari abantu nabonye bakwirakwije amafoto ari teta mu gikombe kimucika ko ndi ngo ufashe ikintu kikagucika kikaga hasi ugasa nk'uwikanze rimwe na rimwe ukagifatisha ukagitera nk'umugeri cyangwa se iki rero nabonye amafoto acicikana yerekana ko ari teta igikombe yaragifite turagera tubiganiraho gato championa yarariga nayo yakomezaga kugira ngo no Espirito Santo yagasanga ikipe nyuma yuko yirukanwe mu Barabu yagasanga ikipe ya Nottingham Forest kwa 15 nta kipe irenga rirashamba ngiveyo uko yiboneye no mu Portugal bigaragara kuri rero ari sezi kigero ugasanga batoza igihugu kiriganje mu batoza Portugal bukanukanya cyane abataliyani bavuyeho ariko urabona ko Portugal ntago bari bavaho barayoboye ariko urabona ko na Portugal kabisa bimeze neza kuko uno none Espirito Santo Nottingham Forest ari kwitwa kuyibona ya igihe hano yatsinze nta kipe yatsinze bako mu rugo cyinto wamenya cyane Espirito Santo yaragiye defense nziza urumva ndetse na attack nziza Chris Wood ufite abataka nka Antonio Iranga ufite na Cora Motson na Dory ufite tara z'umupira cyane no gutara abone umwanya wacu mu cyese nimera kimoto yarafite skills za tari ukire no munyeka no kuri ngeze ko kana ya muganirije bizapanga gana kana kiyamusubira n'abakinnyi bose yewe na kubimana
Eh na Kobe Marina eh gana none yasubira ku uri gwa gwego yari riho. Kobe wabamwibagirwe. Oya Kobe byararangiye ni mpa. Nawe umubonye ni mugoroba ko yari cyane. Urumva ko rero ikipe no Nottingham Forest mu byukuri kwiye icyo cyubaye mu cyukuri ha Nottingham Forest ukanukanya iri ku mwanya wa gatatu. Imeze neza cyane. Nottingham Forest rero no mutoza no Espirito Santo. Ubwo rero ubwo indi mikino akomeza ubwo rugeze kuri La Liga. Nageze muri La Liga habaye imikino ibiri gusa ikipe ya Sassuolo yatsinzira yari ya Valladolid igitego kimwe ku busa. Mu gihe Girona yanyagiye ariko bari umukino ukomeye magnifique no mukino waje kurangira ari bitego 4 kuri 3 ikipe ya Girona itsinda 3 kuri 4 kuri 3 bya Leganes. Reka twerekeze turimo turagenda twihuta kuko iminota yadusize champion y'abadage nayo yakomezaga ikipe ya Bayern Munich yaje gutsinda ikipe ya Union Berlin ibitego 3 ku busa mu gihe Eintracht Frankfurt yaje kunyagira ikipe yita Buc ibitego 7 kuri 2. Yes yatsinze Bucu ibitego 7 kuri 2 mu gihe ikipe ya Hoffenheim yaje gutsindwa na gakipe bita Saint Pauli ibitego 2 ku busa. Saint Pauli yazamuwe n'umutoza gutoza Brighton Hove Green cyane match ya okay ubwo nuko rero byagenze Leipzig nayo izatsinda mu rugo Borussia Dortmund yaje gutsinda ikipe ya Leipzig ibitego 2 kuri 1 cyane ubwo muri championnat y'abadage Serie A nayo yakomezaga ikipe ya Bologna yaje gutsinda ikipe ya Rise igitego kimwe ku busa mu gihe Udinese yaje gutsindwa na Juventus La Vie Dame ibitego 2 ku busa ikipe ya Monza iza gutsindwa na AS Milan igitego kimwe ku busa. Ya di PSV Eindhoven nari maze igihe kinisa naho imeze neza ariko ikipe ya Ajax Amsterdam nyuma yibazo iri nyuma yaje gutsinda ikipe ya PSV Eindhoven ibitego 3 kuri 2 ni match ari komeye cyane. Ukanya rero Ajax kuri imaze kongera kuba yagira ndavuga Johan Cruyff Arena Fortress bijya mu rugo nyuka de Fortress cyangwa utatsindwa ya Ukanya Tottenham Hotspur kabije guhura n'ikipe ya Aston Villa haza gutuwambaye yego nyuma yiko ya Aston Villa ubuyeboye Champions League muziko cyane cyane mo niyoboye forma ajya abanza akwe kwa Kitali Phase League Phase nyine ayo makipe yose kugira kuri 32 arahura hanyuma munane amona ikipe ya mbere izindi munane zikurikira ko no kuva ku ya 9 kugera ku 24 kugera ku ya kuva ku ya 9 kugera ku ya 24 oya uburyo zimeze iminare ya mbere iri Karifia guhera ku ikipe ya 9 kugeza ku 24 zikishaka zigahura ubwazo hariya iyo Aston Villa rero nyuma y'iki kimwe cyo Champions League umwireyoboye iyoboye yakubise Bayern yakubise Zion Boys yego yarabaye rero yarazura rero na Postoglu ande Postoglu no gusezera Man City yakuze ku bundi mu busanzwe bise rero ya kabiri agikino twara igikombe twara cyane ngo no kuvuga atwara n'igikombe cyose nkuko yabikoze mu Scotland mu mwaka ushize gera umwaka wanje ushize ugatoza gayo ataraza no muri ikipe ya Tottenham Hotspur ariko ni Tottenham niba yagoriye ni Nissan ifite bakuru ni match ikomeye cyane ari iki kiza bavuga ngo irazi te kuyora amanota kuri Aston Villa. Oya ikiza Tottenham iri mu rugo Aston Villa nayo uko nakubona niyo yagiye hanze birayigora pe Aston Villa ya Jacob Ramsey Morgan Rogers Martini ndetse na Watkins niko na we mugari wa ugenini kama na umubaye yakubita Aston Villa isigaye imeze neza ni home and away yahafashe ngo mu rugo hose irakubita ariko nyine ni ifite ibibazo urumva ko udafite Cristiano Romero adaptive ndetse na Mickey Van de Ven defense yabanza n'abantu zo kwitonda kuri bet akwinjizanya byo birimo cyane ariko nyine iyi Spurs ishaka kuza kugoda ku defense y'ibanza mu buryo Cristiano Romero mu Kevin De Bruyne yaragore ni cyane ubwo rero hakaba hari undi mukino none w'umunsi match of the day ikipe ya Manchester United iraje ikicyane n'ikipe ya Chelsea Man U ikiri mu mpinduka ikiri kurwana n'impinduka itari yafatirangi neza ije guhura none na Chelsea araza gutuwa Rodri van Nistelrooy we
bana mwajitse urakomeza ku mutoza amazi kwemezwa ati ngiye afite kontrakt y'imyaka 2 hano ndi fashije Manchester United umutoza wungirije uguze ko agiye hari ariko byose yo muri discussion cyane umutoza ubwe na Mourinho yarabyemeye kuri ari niba baragiye ku camp cyangwa se delegation kugisha Ruben Amorim niba yaremeye ko yamwungiriza nta kibazo ariko iyo ndi uzungiriza ndi kuko official ubundi bari bavuze ko Ruben Amorim agomba kugira agomba kwizana staff niko bimeze bakaba miliyoni 5 oya ko bari bavuze miliyoni 10 n'ubundi miliyoni 10 ubwo ni n'indi miliyoni imwe urumva wongeyeho iyo miliyoni imwe nuko mu mategeko agenda agenga Sporting Club Portugal bana nana nego Sporting Club Portugal ifanya amateka na Manchester United barahahirana cyane no kuvuga yo bafite ko umukozi ari ko bwo kazi amenyesha Sporting Club Portugal cyane cyangwa se umukozi usanzwe ite konta muri Sporting Club Portugal ndere ni 30 bita bikoze uje miliyoni kugira ngo ajye kugira ngo immediate effect cyane ukanya umutoza ikagenda immediate ngo yo miliyoni ariko nubundi mukanya nubwo turi kuri Ruben Amorim mukanya umukino uraza gutozwa na yene koko uraza gutozwa nyine ko yawe kuri we azubaza amasezerano ye azakomeza yinjije ako niteza ko ntacyo mutwaye na bundi na wigize batatu ndavuga rwe na muri aje asanga rero uri mu basketball nta ndumva nta kibazo aya nta birenze cyane bihari kabisa ubwo rero uri mu kino rero murabona mute buri wese amasegonda make make tugiye gutasubiza cyane na navuga ko ni ikipe ya Manchester United bura uzatinya ikipe isa naho isezerewe umutoza ikamera ngo ihindwe ikazana ibindi bintu bishya abakinyi motivation babafite byanavugwa ko ari abafana ari abakinyi benje batiyumvamo umutoza Ten Hag ubwo rero yabakinyi bagize amahirwe umutoza akagenda bakora iyo bwabaga bagashaka kugaragaza ko ikibazo cyari uwo mutoza niyo mpamvu cyane umutoza ugiye kuza kugira ngo arebe ko Kuri mukinyi hano abategereje kwemeza umutoza ko agomba kuba ari wazabakinisha cyane ni umukino rero ubona ko haba ikipe ya Chelsea urebye uretse uraza kuguha umwanya urebye ikipe ya Chelsea ubugi meze nabwo kuri atakingira ni yayo biraguye kuba yaburi igitego mu ikipe ya Manchester United ariko nayo defense yayo defense ridufite hari inyuma ari nabyo abayobozi ikipe ya Chelsea bavuga dukeneye umu defanseri ukomeye cyane ushobora kuza gufasha wenda Fofana n'undi muntu bona ko ushobora kuza ni match iribuze gukomera cyane mbona ko amakipe ashobora kuza kunganya ndita ibitego biri butsinde cyangwa zikindi kintu amakipe ashobora kuza kunganya ahantu hazaba hari Chelsea igihe cyose ntabwo nzajya ntanga prediction kuko nabonyeramo Chelsea iraramuka rwose ari gikora ibintu neza none ariko ejo kwibaza niba ari Chelsea rusanzwe ubona bitakuyobora umunota umwe rero mparitse umwanya we kugira ngo akomeze umunota umwe nuko inkuru za nyuma nyine ubwo umukino nyine nuko na Guy Sancho ku Chelsea ariko ndi bari ni kugira ngo kwima sinke ndetse hari Maguire abo ni ab'ingenzi hanyuma rero nuko mu kwezi kwa mbere nuko Randall Colomwani ashobora kuva muri Paris Saint Germain ashaka ikipe kugira abone umwanya wo gukinira mu munyamakuru Crystal Palace akorera Sky Germany niwe watangaje inkuru kuko ikindi nuko Leverkusen neza ati Alonso ndetse na Florian Wirtz bose ni benshi tutashobora kubasanga muri izo branch cyane biraterwa nko kuko wenda Ancelotti araza kurangiza iyi sezo Galatasaray irashaka gusinyisha mu bihoraho Osimhen se bizayikongera se Chelsea ne yaba hananutse hanyuma Chelsea ikabishaka gusinyisha Karim Adeyemi hanyuma West Ham nayo ikabishaka gusinyisha no mu winga wa Atlanta Omar Rukmani muzi ko yaje ku mwanya wa 14 muri Ballon d'Or umunyafrika waje hafi muri Ballon d'Or Liverpool nayo ishaka kugura no mu Fransa bagiye Chouameni Chouameni bose nagende bamurebera umuntu umusimbura kuko ntabwo ari umukasere wa Real hanyuma ubwo ikindi nuko abanya ko bwira muri mubya ari na Ser murayizi cyane West Ham zashatse kuko aktivarizi kuroze ya Mourinho arabatsembera cyane na makipe menshi yamushatse afite imyaka 39 urumva ko yenda kungana na Cristiano Ronaldo yaba arakinanye mu ikipe y'igihugu
muri za 2014 barenzi wakoze kwitabira akazi uyu munsi wakoze cyane nawe wakoze cyane boss wakoze cyane magnifique watuyoboye neza cyane